Kera Bakame yacuditse n'impyisi biranywana, birabana bishyira kera. Ariko Bakame ikababazwa n'uko impyisi yirusha ubukungu. Bukeye Bakame ibwira impyisi iti: "Reka ducuruze impu, ubukungu bwawe burusheho kwiyongera. Ndetse ungurize ibintu byo gutangiza nzajye nkungukira." Impyisi irabyemera. Bitangira gucuruza impu, zimaze kugwira bijya kuzicuruza mu mahanga. Inyungu ikabikwa kwa Bakame. Bakame imaze gukungahara irirwaza. Bwa bucuruzi burahagarara, ariko impyisi ntiyabyitaho. Hashize iminsi Bakame irazinduka no kwa Mpyisi iti: "Yemwe abo kwa Mpyisi, mwaramutseho?" Impyisi iti: "Bwakeye Bakame." Bakame irihanganira ariko iti: "Nta miramukire yanjye, baraye baducucuye. Badusahuye ntibadusigira na busa." Ubwo impyisi igwa mu kantu, mbese isa n'ikubiswe n'inkuba. Bakame ibonye ko impyisi ibuze aho irigitira, irayishukashuka, iyibwira ko izayibishyura. Bakame iragenda ifukura icyuzi, yororeramo amafi. Amaze gukura ikajya ijya kuraba ayo yirira. Hashize ukwezi impyisi ijya kwishyuza Bakame ibintu byayo. Bakame yakira neza, yikoza munsi y'urugo, iroba amafi 10, iraza irayateka, iyavanamo umufu uryoshye cyane. Maze yegereza impyisi. Mu mwanya muto impyisi iba irakomba imbehe. Irangije iti: "Mbese shahu Baka, ibi bintu biryoshye bitya ubikura hehe?" Bakame irahaguruka ijya kuyereka icyuzi cyayo iti: "Ugende ufukure icyuzi nk'iki, amafi azimezamo." Warupyisi igeze imuhira, sinakubwira ukuntu yarimbaguye umusozi mu mwanya muto. Maze iyoboramo amazi, itegereza ko amafi yazamo iraheba. Nibwo igiye kwa Bakame iyirakariye cyane. Igezeyo Bakame yisomya ku nkangaza y'akataraboneka. Kwibuka icyari kiyizinduye biragatabwa. Maze imaze kuryoherwa cyane iti: "Mama we, ibi se byo wabikuye hehe?" Bakame iti: "Ukagira rwa rutoki rwose, ukabura inzoga y'ubuki? Hoshi igenda utemagure za nsina zose, amakakama avuyemo uyashyire mu kabindi, amaremo ibyumweru 3, maze uzasomeho wiyumvire." Impyisi iragenda ibigenza utyo Bakame uko yayibwiye. Ibyumweru 3 bishize igotomeraho, maze ururimi rurababuka, inkanka ziratemagurika. Umujinya urayica, ifata umufuka no kwa Bakame ntiyasuhuza, ihita igafata igashyira muri wa mufuka ngo ijye kukaroha mu manga. Igeze mu nzu yibuka ko yibagiwe urujigo rwayo kwa Bakame, iratura isubira inyuma yiruka. Ingeragere iza kunyura hafi y'uwo mufuka. Bakame iti: "Uraho ngeragere?" Iti: "Uracyabaho Baka? Ese urakora iki muri uwo mufuka shahu Baka?" Bakame iti: "Ntiwamenya ibyanjye, ubu banshyize muri iyi ngobyi ngo bajye kunyimika, njye ntegeka utunyamaswa turi hariya hakurya, nicyo gituma bagiye bampetse. Nyamara ariko simbishaka, ariko ntabwo babyumva." Ingeragere iti: "Shyuu, ukivutsa umugisha nk'uwo, reka nigiremo niba utabishaka." Bakame ibanza kwangira, nyuma iti: "Ngaho jyamo, ariko nawe urampemba." Ingeragere ihambura wa mufuka, ivanamo Bakame, maze iwinagamo. Bakame si ukukanira, iradanangira. Irangije iti: "Ngiye kuguteguriza." Muri ako kanya impyisi biraje, ibatura umufuka ngo girigiri. Igeze hirya iti: "Ariko noneho ko biremereye cyane, iyi nkenyeri iki? Ay'ubusa ariko ndakuroha, dore igihe wambeshyeye." Ingeragere ngo ibyumve iti: "Reka mpyisi sindi Bakame, nshyira hasi nigendere." Iraboroga cyane, ariko impyisi ntiyabyumva, ahubwo ikayisubiza ngo: "Dore aho wambeshyeye, ubwenge bwawe ndabuzi, umunsi ntarengwa n'uyu." Iragenda no mu manga ngo po! Ingeragere iniha rimwe gusa, igera mu kabande itakirashya. Impyisi itaha yizeye ko igiye kwirira ya mafi ya Bakame no kwinywera ya nzoga y'ubuki. Ku mugoroba ntitarabukiyeyo, isanga akabakame kidundarutse ku nkombe y'icyuzi cy'amafi yako karimo karoba. Biheha igihingukaho, Bakame iba yayibonye. Bakame iti: "Warupyisi ntunyegere, ntabwo abatarapfa nkawe bagomba kwegera abavuye ikuzimu nkanjye." Impyisi irumirwa, igira ngo koko Bakame yazutse. Ishya ubwoba, itekereje ko wenda ihamye aho yapfa, irirukanka irahunga. Izinikwa ityo kuzongera kwikorereza Bakame no gucudika nayo. Si jye wahera, hahera umugani wa Bakame n'impyisi.